dukomeza n'andi makuru atandukanye twabateguriye. Abakora ingendo mu mujyi wa Kigali baravuga ko gutegereza imodoka igihe kirekire bibagiraho ingaruka zikomeye zirimo no gukererwa akazi. Nibyo tugezwa na John Bicamumaga. Uterwa n'ubuke bw'imodoka ugeranyije n'abatega ni kimwe mu bihangayikishije abagenzi, haba mu masaha ya mu gitondo ndetse n'ay'ikigoroba. Mu masaha abantu benshi barimo kuva ku kazi mu mujyi wa Kigali saa 11 z'umugoroba zimaze kurengaho iminota. Turi hamwe mu hantu h'ingenzi hategerwa imodoka mu murwa mukuru w'u Rwanda, downtown na Nyabugogo. Abantu benshi bari ku mirongo bategereje imodoka zibageza aho batuye. Kubona imodoka kuri abo bagenzi si umwitozo woroshye. Amasaha kujya ku kazi namwe ndetse no kukavaho namwe. Noneho rero amasaha tumara ku murongo urebye ni menshi, ariko atari uko abantu ari benshi, ahubwo ari uko imodoka zigenda ziba nkeya. Ubu ngubu imodoka ya mbere igiye dutegereza iminota hafi 40 kugira ngo indi igaruke, uko wabona nyine birabangamye. Igihe cy'uyu natanga nk'igitekerezo ni uko bajya bareba rinye zitariho abantu benshi bagahita batanga umusada, rinye ziriho abantu benshi noneho imodoka igahita igenda ikagaruka, bityo bigatuma umurongo ugenda ugabanuka. Amasaha abiri n'igice arashize ndi hano ndi ku murongo. Ubwo rero urumva ko dufite ikibazo cy'imodoka muri rusange. Iyo abagenzi babaye benshi bashaka kongera imodoka baba bake bakazigabanya, ubwo rero ikibazo gihanjye ndumva ari imodoka nkeya. Mu gitondo cya kare twibatuye kugira ngo turebe ko ikibazo cyo gutega imodoka kigarukwaho na benshi cyifashe. Muri gare ya Kimironko no mu duce twa Karuruma na Kabuye abagenzi baramara umwanya muremure batarabona imodoka ibageza ku mirimo itandukanye. Ingaruka ni ugukererwa ku kazi no kunanirwa ku badafite ahagenewe ibyicaro by'abategereje imodoka. Ikintu cyayikemura ni kimwe, ni ukongera imodoka zikorera mu muhanda, kandi ikindi monopole ya transport y'imodoka imwe nta kintu ishobora gufasha muri transport. Bisaba yuko byibura haba hari nka kampani zirenze imwe zikora transport mu mujyi kugira ngo imodoka ziyongere kandi abantu babone yuko hari konfiranse. Usanga umubare ari munini, tugenda duhagaze turi benshi, kandi yenda ikindi kintu cyo nk'uko nk'umuntu ashobora kuba arazi abantu babaho mu buzima butandukanye, ushobora kuba wirura akora akazi uhagaze, deni ukanataha uhagaze, urumva sitiri kugera mu rugo umeze nabi. Abakuriye bimwe mu bigo bishinzwe gutwara abantu mu mujyi wa Kigali batangaza ko mu gihe gishize habayeho kugabana zone zo gukoreramo, bitanga umusaruro kandi ngo byongera inararibonye mu mikorere. Ariko ngo hari ingamba zo gukomeza kunoza iyo mirimo, nk'uko retired colonel Twahirwa Rui ukuriye RFTC na Muneza Nira uhagarariye Royal Express babisobanura. Amasaha ya jamu turayazi, hari imihanda bakoze ishamikiye ku imihanda minini, bagomye kunyuramo nibura bakate bageze vuba abagenzi bagucye bafata abandi. Izi modoka magana abiri dufite na 60, dufite imodoka nini 20 zonyine gusa. Twongeye imodoka 40 twagabanya basi kwa seri nyinshi zikajya mu ntara. 40 mu kwa gatanu ziba zizamwica mu kwa gatanu zaba zizahangaha. So turebe ko twagabanya bya mu uyu mwaka. Hategerejwe inyigo yo kugira ngo bigaragare neza imihanda ikeneye imodoka ni iyihe, ikeneye izihe modoka. Mu by'ukuri nicyo cyatindije kugira ngo imirongo ikemuke burundu. Ari twe, ari inganda ndetse n'amabanki dukorana bariteguye, numva bari tayari ku buryo nta kibazo tuzagira mu gihe kizaza. Minisiteri y'ibikorwa remezo ivuga ko mu gukemura ibyo bibazo habanje gukorwa inyigo izerekana imodoka zikenewe n'imihanda ikenewe. Ni inyigo iri gukorwa kugira ngo koko tumenye ngo uyu muhanda nimba tuvuze zone ya kane ngo uyu mubare w'amamodoka ari ugomba kujyamo bitewe n'icyo dushaka kugeraho. Hari icyo twita uburyo imodokari zigenda zihaguruka, icyo bita headway. Uvuga ngo imodoka imwe nimba ihagurutse indi ihaguruka mu gihe kingana iki, indi ihaguruka mu gihe kingana iki. Iyo ngiyo gahunda ni uko igomba kugabanuka ikagera ku minota 15 nibura. Ukiyongera ku kwagura imihanda harimo no kuvuga n'ayo masosiyete kugira ngo azane imodokari zikenewe koko kugira ngo zibashe gutwara abantu bari gukoresha uburyo bwa rusange bwo gutwara abantu. Ibindi biteganywa kwifashishwa ni uburyo bwo kuyobora imodoka zitwara abagenzi mu mihanda zikenewemo n'amasaha zikenewemo, izindi zisigaye zikayoborwa mu yindi mihanda. Ibintu bishobora kuzagabanya umubyigano w'imodoka cyane cyane mu masaha yo kujya no kuva ku kazi. John Bicamumpaka, Televiziyo Rwanda, i Kigali.
Kubijyanye n'iyi nkuru rero abantu batandukanye bagiye batanga ibitekerezo kuri Twitter yacu aha ngaha hari twashyize ikibazo kigira kiti abaturage barasaba kuruhurwa amasaha bamara ku mirongo mubibona mutse iki nicyo kibazo twari twashyize kuri Twitter ya RBA hari uwitwa rero Amevote ubwo yitwa Evode yagize ati mwiriwe n'ukuri ni ikibazo gikomeye kumara isaha irenga utegereje imodoka nibongere imodoka rwose kuko abazigenderamo turahari nk'ubu hari rinye usanga zifite imodoka eshatu gusa ababishinzwe bagira icyo bakora rwose ati murakoze hari Abdul Nyirimana yagize ati mwiriwe neza nibyo koko birakwiye ko harebwa uburyo abaturage baruhurwa amasaha bamara ku mirongo kuko igihe bamara bategereje hari abo byicira imirimo ikindi ugasanga biba bibangamye cyane hari harebwa uburyo imodoka zongerwa cyangwa hagakoreshwa ubundi buryo bwakemura iki kibazo hari Aloise Imem yagize ati mbere na mbere turashima imbaraga ubuyobozi bushyira muri transporo muri Kigali n'ahandi mu gihugu naho ku kibazo cy'abagenzi bahagarara ku murongo amasaha menshi nuko hakongerwa imodoka bityo twese serivisi nziza zikatushyikaho bashatse kuvuga ngo zikatugeraho hari Ndagijimana Janvier yagize ati birakabije hakwiye izindi ngamba naho ubundi transporo mu mujyi ntabwo inoze ababishinzwe bazasubire babishakire babikorera ubushishozi hari Munyansanga Krizo yagize ati nge mbona amasaha abagenzi bahagarara mu gitondo bajya mu kazi na nimugoroba bataha aba ari menshi cyane havugururwe uburyo batwara abantu mu mujyi kuko akenshi baba bahagaze kandi hari n'imodoka zihagaze ngo zitemerewe kujya muri icyo cyerekezo babihindure zikore aho zikenewe hari Rugema yagize ati mwiriwe neza badufashije bakongera amamodoka ahagije kuri buri rinye ikindi kandi bagakoresha igihe neza kuko akenshi aho bipfira nuko aba drivers n'abatwara ibi binyabiziga batinda kuza kandi abagenzi bahageze hari Steve Rwakojo yagize ati baravuga ukuri kuki waba ku muhanda bitari muri gahunda yo kuhaba habuze iki se koko ngo haboneke imodoka zihagije zitwara abagenzi ngo abantu bakoreshe neza igihe cyabo uko baba bagiteguye umuntu akeneye kugera ku kazi atakererewe kandi akanagera iwe ngo aruhuke uko bikwiye uyu ni Steve Rwakojo hari niyo niyinyobora Seremani yagize ati birakwiye rwose kuko urebye nabi bishobora kukwicira gahunda ibigo bitwara abagenzi bikwiye gushaka uko bikemura iki kibazo kuko bisa nkaho byamaze kwakirwa kirango ni ibitekerezo bitandukanye twari dufite ku rubuga rwacu rwa Twitter aho bose bahuriza nuko izi modoka muri make zakongerwa abantu be kujya bahera ku mihanda baba bagiye ku kazi ndetse n'abava mu kazi batari ka dukomeze